Yeah. Bwakeye ewe kurya mu cyaro rero twaryamaga kumva imbeba ziri kurwigira imyenge y'izuba ikagusanga mu buriri kubera amategura mu izi nzu z'abakire rero ntabwo nkimenya ngo bwakeye ryari bwakeye da iyi nyagwa ngo ni matora nayo rero nukuryama mugatebera ngo uzamenye singura gaganyo kare kadata ubwo mugongo se ahubwo kubera kuryama mu ngatebera ako buzacyandandirarira mu ntebe nsi buri uko mbirindutse ni nko kuja mu muvure mba narimenyereye ibishogoshogo none cyo ngaho rero bon kandebe none uko naza mu bwogero ndebe uko nakwitunganya ewe ubu bibaye igihe cy'isi mama ako ni nko mu masangano yewe ziyazi kera nibwo nabwiraga batindira hepfo ngo amazi ganywaga abakene ahubwo marire kubibona amazi nagabakire wisi ciza niki kamfata iki cyangwa reka nywere muri bibiri oya ariko sisi bwa bunyacaro buki ngarukamo bw'umururumba niko nakiguze kimeze si kakabatira n'iyi sirendire ndebe muri firigo nze ngire iyo umuntu ageze mu mujyi rero isuku niyo ya mbere ni ugusirimuka muri byose rwose amazi ni ubuzima amazi ni ko bw'ingenzi gatangaga ubuzima bwiza ariko amazi gari muri sarosha bibutse kubera rero kugera mu mujyi gusirimuka cyane ibintu byose biri kuza bikanyivangavanga mu bwonko nkagira ngo rimwe nkagira n'icyo ndi gushaka kandi ngifashe nawe reba ibi sinari mbizi ibi by'ibirahuri so ukincitse ntitacahita kijanjagurika wajyana cya kindi cyo kwa padiri ukuntu agikoreshaga gifashe neza ati uyu nguyu ni umubiri wanje n'amaraso ganje ugiye kubatambirwa nimwakire munyweho mwese bimuje mubikora bibe urwibutso rwanje twese rero twaba dutumbitse amabinga mu kiliziya tuti kaci ubusirimu we kandebere muri saro muri rwa rucupa ziziya zagenda birasobanuka nibi
manshaka kubitegura guca ariko ubu bayakamanze ngo amazi ari kwicaka amazi ubundi yagiraga ubuzima bwiza. Kera rero numvaga umuntu adahoreye ibyo by'inzoga ngo ataryama ngo asinzire. Ntureba se kugira ngo ahamagara bakohereza kandi kubonaga agabanyutse ubundi ubaga gasigaye mugabo ari okaziyo iwanje se tu sorute. Okay, kukarabaye undi amazi ni meza agatanga ubuzima bwiza ariko sha umva iryo karosha ubu nsigaye ndi umuzungu nsigaye nitwa Paturo ubundi waje ndirarira hasi kuntira mucari imbaraga zari zimereye nabi ngo nimba ntahuye ngo nsharure nsazi ibishogoshogo bishasha no gusaza ibishwagari cyangwa ibishwababa bugaca nsa n'umweru n'akavurivundi ariko mana we Mungu wakubarikiye sana kabisa ni impamo uri gitangaza. Ntureba si ibintu byose impara n'imparage iwanje ni munange. Ibyuma by'abazungu nk'ibi ahubwo dore hasigaye kuzarinde muri juru hano akaba ari ryo nturami wanje kaza nijuru kwisi nta kidashoboka faranka sini nuko nyine wenda ndi gusaza ngiye kugwengera naho ubundi ibintu byose ureba se kirero nshaka nuko nshaje ari nka kera nkiri umusore ndi umuhanzi rubuno n'ingoma hano kuja ndazifashisha umva sha aho umva ari nka kera sha wansubiza mu butoya mbese cyangwa za ndirimbo ba Rohiti bakundaga kuririmba ngo Chande sitare pura rikishibuge to sale purane karikli amusugeli vane Jari dachera nkiri umusore ego naririmbaga igihinde bikagenda neza ariko ntuza bintu bya Isiraheli ariko Hamasi kanza ariko kamanze nje koga manze nje ariko sha usaza ni bibi ni impamo ya Mungu urumva ukuri toto mfite sha iminkanyari zaragororotse meze neza ariko kamanze nirebe mu ndorerwamo manze nirebe mu kirahure sha mbona ubwoga ubundi nshaka kuja mu mujyi nshaka gutembera karitsiye zose z'urwumuje bose ngende ndababwira ko Geregwara atari wa wundi wa kera narasirimutse ibyo batabona ni ikisi kandi kamaze nirebe mu ndorerwamo n'ubwoge zizi Fiti toto nureba se n'inkanyari zitangiye kugenda ariko shemana cyari kwicaro kigira nabi n'impamo maze noneho ntureba se ubu nkiri mu cyaro kubera n'imirire mibi inkashi
niyo mpamvu naje meze nka kadahwema ariko ubu kubona ko nta kibazo rwose. Reba sha ni sawa ntureba maze ko dane ya telefone sha na n'ifoto kanze Panya yaregwa genda Bijiyobija urasobanutse ariko ikibazo ni uko nsobanutse nshaje sha ubusundi bubimariye iki imisaya ni nk'iz'abakobwa utunwa ni nk'utwana ikiminaji ariko sha imyaka ni mibi n'impamo none ugahindukira nka gutya cyangwa ni ariko kamfata ifoto imwe sha umuntu uzongera kuvuga ngo sinkize nzumve iyo abikuye. Bijiyobija yaregwa noneho uhora undebere telefone amenyesheje terebye kazi ya zizi ya zizi ya hiya zizi ya zizi ya zizi ya noneho ariko rero bo kugira nitegure yo kugira ariko ibintu ndi gukora uyu muntu we ari kuva tunga we sha we ndebe ibintu by'ubusirimu ziko sha iyo umuntu asirimutse agiraga n'impanga ye gereba je nitwa Bijiyobija nawe naziko nawe ari byo vuze turitiranwa si chonga hori neza sha twaravu naziko dusi uzikuri impanga yanze neza ego cyo rero ujiragira ibyawe rero ngira ibyanje nyina winyegando kakira canyigando ngiye kuvuga ibyanje nawe uvuga ibyawe ego mama re nyina vuga ibyawe ariko akora n'ukuri impanga yanje ureke nawe nakujanjura ntabwo wandenza amavi acha bana none nawe ukunkanga we ito nacyo kirazize nawe warazize se chongahuri kubusubu sirimu n'impamo ya Mungu nk'uyu muntu yakize itagazazanye n'impanga ye mu murwa mu Kigali none ngaho umva si wamenyeye kunyigana ngano novayo tujane ngwino si tujane hari ahantu nsimbukiye vayo nyine nusuru kunyakura nje naza nyine rovayo ariko nubwo turi impanga uzirikane ko ndi gakuru weho ukaba gato juranye bahare niba mvuge ngo vayo nyine tugende vayo se uraca hehe nkurangire inzira nose nawe ugiye kuyindangira itonde nkurangire inzira zamuka nyine itonde wowe nkurangire inzira wowe uri kuyindangira kandi gakuru wewe uri gato urumva ibyo ngutegetse nubwo uri impanga yanjye ego cahari oya cahari uzamuke umanuke wahumvise nesiko ndi gukata kandi usanze aho ngaho rwo rutwe narujanjure
rukomba w'intungu urutoki we nakwiyana akwikiki w'intungu urutoki vuga ngo uri mukuru ndakubasha acha bana we ntabwo wona gukatira isaruti nakwiyana kuyu muntu nisiwe koko uri impanga yanjye cyangwa ikiriza numbe wimpanurira amaso sibyo bimwe wabigira neza nawe urashaje aka kanya izo mpinka nyari zigorore eko mama umva rero itonde urusanza aho ngaho nagusabiza urukundo nakwiyanye kumpanurira amaso ako sinzi nimba uri kubyumva ya ushaka no kunkubita noneho ariko itonde ndaje bwete ndakugeraho unyuze ko nshaka kukumaramo iryo jiga n'iryo vubonyo ndaca iki kintu sindanyuramo ndanyuramo sinkugereho gute oya reka da kanza buretse nzana inyundo nkijanju ndaje nkugereho ndahita nkugira ifu nkubeshe se kanza wowe utinyuka umenyere yego turavukana turi impanga ariko turamenya ngo ndi gakuru wewe uri gato ibyo wakora byose ntabwo wandenza amata urukumva ariko ubundi weho waje mu muji gute sobanurira nawe si warakize byose je nakubwiye ngo ngiye gukora uko nshoboye ninkugeraho urabura rero uzisinguriwe ntabwo kuvuga ngo uri iyo hirya ntabwo bivuze kuri hanze sha kuri kanze nkwereke nose wowe iyo nyundo uyikuye he nese nawe uhisho yizana tunga nese ko ndi guhisha nawe ugahisha wait sha nikosha oyaja sha uzi kwingi ari ndorerwamo ni impamo ya Mungu sibishoboka biteze abari Bwana ni indorerwamo ni impamo kuko niyitumaga ndibutse wacu nari mfite mukushi mu cyaro kirori gatoya niko wirebagamo isura yawe ibyo ukoze bikakugarukira nagize ngo uri impanga yanjye karindagira udahari ubusiyumbi oya nanone ni indorerwamo ndi kugira ngo ni umuntu turi kuvugana ubu ibintu byose nahozemo nari ndi kwivugisha ariko mana dore ubujiji ahubwo umugira ubunyacyaro buracandimo ni impamo nagize ngo ni ego ni ikirahurisha ariko mwene simpunga nahura n'akaga ibintu nakoraga byose ubu ntabwo amafoto gapfuye ubusa ayiga data we ariko muji we urabeshera ubusa nzanagusobanukirwa kuko bikintu ndi kubona gisabwa ejo ahubwo ntazata nibaba mu bantu gasanga barandoreye de gushakisha ukuntu namanza niga ibintu by'umuji bisobanukirwe pe ese wambwira ngo igihe nitagangurije aha ngaha ubundi nura karaba nkagira
nigera iyo ngiye kuja bumva ntagiyeyo ahubwo nkaba mvuyeyo. Bebe. Ubwo nanje ngo ngiye gukaraba noge ahubwo kangire noge. Ahubwo koga amazi gaha. Ni ikisi. Eko mama rero w'umuja. Yego sha, yego. Nesi ki wakaraba mu koga? Kico kimeze nk'indege se. Yeah? Kuko biri kose bogeragamo hano. Hamoda. Ngo ni umusarani se. Ibintu ko batabinsobanuriye neza ra. Oya, ibi ntabwo bimenyeye. Niwacu umenyeye gukarabira mu safuri cyangwa se indobo. Noneho udebere ibintu by'ibinyabazungu. Nese amazi ndagazahaheye. Eko mama. Nese nukudaha muno oyugo mu musarani uko biri kose. Ariko kuva gasa neza hari umuntu yadahamwe se. Aya mu musarani se. Nese iki kintu. Ikico rekada akuwa kirandura anze nkwereke anze nkirandure ngishikuzemo abega byakozwe n'abana b'abantu bandushikise yego buye mu cyaro ariko we ba kirakomeye da ntaye nkari none si oya da isi ibi bintu ndamenya ndasobanuza nde alo yego segwevu Singa kera kwishure ko wakoraga ibintu by'ubutikinisiye wigiriye mu bubaji ewe mbariza banze ndore ambarize uti mbesi ko hari inzu nyine naguze uti ko hari ikintu nsanze cesi itayemo nayo wewe cyari cyo none ni igiki oya gifite ibintu by'amatuningi kamanze ngerageze ndebe ndakubwiye nyine kirakomeye mumbariza uti none ariko kiri kuvamo ibitonyanga by'amazi iyi ni mu bwogero umva mbese nicyo kikaza nk'agasibone kakaza gute yego akabwera hasi hari mu mugezi guvuye he nta mpengiri muno nesi nimba atabizi wambariza rwanyunga akambariza rwanziye oya rwabugira isara bimenyaga tururuse mureke cenza ari secoko serusi sabizi he cenze ngambariza seruhungu kanze nigeragereze ibintu bari kumbwira kiri kuvamo ibitonyanga ko cyari kivuyeho yego sha ndanakumenya have ntabwo wandenza amavi
iki mbese ahantu hose hari gukora ubwo akako kari kugenda ibyo ko bitatu David, mbas. Umbare. Ya baba! Birananetse none birazo. Muzikira. Tunga. Oya. Nesi. Tunga hako mugomugi koko ni guca abandi bagwinjiraga moba. None ndabifunga nte. Oke, surebas. Ndayafunze. Ariko ubunyacaro ni bubi data nako n'ubukene abasirimu babayeho neza ariko nebera koko iki kintu kikagucucira amazu uziko ari byo biyuhagizaga nkakura cyaki kugadudubiza ukakigira nka guca mu kirere koko se nka guca yewe n'ibisha abasirimu biberagamo ukiyuhagiye uhagaze utavuye aho uri ubukene bwica nabi ariko uzi ko ubu nanjye ngiye gufata umukoro n'impamo abantu bose babahanya baba n'abatindi nasize iri hasi ngiye kubasengera nabo bazakiremwa wenda bazapfe nabo babonyeho ibi bintu ubu nje n'ubwo ubu nakwipfira n'impamvu nzikubije unarikandagiramo kuko iki kintu ariko abazungu we ukajya guca amazi nose uvuga ari kubwirwa n'iki ngo bitega zamukaga amanuke none ubwangwe gari kuva hehe sinone mwiki aka nigoma karusha yagagabaga no ku misiyoni nibwo kubi byose nuko bije nshaje ni impamo urandorera oke ndakuvumbuye rero nawe miruwari nayo yanyishushanyijeho mwese ndagenda ndabamenya tagira ngo nubwo biri kungora ariko nike shani wowe nike bakoreshaga muri douche bari koga ahubwo kamfatireho rero shaka nkarabe ntureba se anje nkarabe anje nseremuke limanike hano nisumi ariko kwiri kuniga kugira nyigire neza nk'iy'abapaturo kurya aho nciye baje baragira ni minisitiri uhanyuze iri gote rero naryo nimba ari ntuzirimo kugira ngo ari ntuza bandi kugira ngo bigire
Okay. Ni. Niha. Aja. Okay. Embuto. Okay. Ndakeka nta kindi. Telefoni. Ariko ubundi iyo abakire bose bakangutse bagiye gufata urugendo bamanzaga bafata buri kifasite. Kamanze mfate ka buri kifasite. Noneho bano gushwekura. Inuza nayo. Okay. Taza kugira ubwo reka manze mfate buri kifasite. Kamanze mfate ka buri kifasite. Ntaza kugwa mu rugendo. Oya, iyi kanyereke. Kanicare hano. Ariko umugongo nago guraza kuzampa mama. Okay. Ubwo dauri mwijuru izi kubera ubusirimu rero isengesho nateraga mu caro. Ifunguro ridutungo riduhe none utubabari ibicuma. Ako sari ibyo ngikora. Utugenera ibyo duhaye ngibi ariko yabizanye. Amina. Okay. Kandi kacayi. Eko kandi gatoya. Alo. Yego mota. Uburu gukorera he? Oyiyo vayo. Rebundi cyangwa undi babiri. Muze muri batatu. Ihara hanu nshaka ngo munjane. Nugutembera ariko ndababwira hariho. Ahubwo mundebera ahantu heza habaga abantu imbaga nyamwinshi. Kuko muhangejeje nshaka muje murahita muvugiriza rimwe amahoni. Nkaho hageze umuntu udasanzwe. Oya, nibyo bireke. Ikibazo siniki. Ninshake muntware mwembi mwese nziriho. Mukagenda n'ipine kurindi umva mbese. Ziba, naziryama hose n'uburiri. Mwebwe muze ndabere kuko ndazigendaho. Wenda umwe mukandagire mu gikanu, undi mwicare ku ikasiki. Undi nawe muhagararire mu mahembe. Mwe muze turabiseti, ndakwe kuko turabipanga. Ahatansobanuriye ngo mbese bisaba iki nimba ari amafaranga bwoko ki? Ubwo ngo ndazigendaho nte kandi ndi umwe. Anze naingiye ntasamuye. Ariko mu cyaro abakungu menza ngo barya gato. Ubusi watamira ukumva mu kanwa harimo ikintu hava. Bundi mu cyaro niyo ufashe ihunge ry'ikijumba cyangwa iteke urifatiraga rimwe ukumva ko ari iteke ucakiye. Wajyayo ngo urarumye. Kandi mande mvange. Kumva kutamiye. Naho rero ariko nabyo nkwiye kubyitoza. Ejo ntazarutanga mu bandi bakungu bakabona ubunyacara buracandimo. Nk'ibisi nama. Kera igikoma twakibikaga mu kadomoro. None ibyo mu mujyi w'amatirimusi data.
Okay. Nikumva nta tujyanira. Oya. Kini nk'amazi gusa. Andi ndanemo gamajyani naguze ejo nabonye abakire bakundaga kuvangamo amajyani ubwo kigishushe garakora. Kandi ndebe. Ibintu rero byo kuzenguruka ahangaha ngo umuntu arajiriya yawe ndeba ko majyana kanze naho kuhuri kwinzira zose zigeraga i Roma si wanje urangenzura sininde barayinguriye se. Gamajyani mbo umuntu asirimutse akwiye gusirimuka bikaja mu rundi rwego kagendana no gusirimu bugezweho. Ubikibura ni ukuba biri gate ariko nawe nzaba we nze mbanjemo usiri ageze ngo sibyo saba bo babikoraga bagiye barasigaza aho gupfundurira harahari nje wabigiraga nabi ko bitari kuvamo harimo ego mama cyo bibaga biri henshi na henshi ubwikisi mama kiriho garanti ego amaso subunarebaho ubw'amajyani naya buriya nari ngiye ntasamuye zukusa abantu bagwaga mu rugendo. Okay. Sawa. Nicho. Nakamanzi yaje. Nabonaga nabo bari gukoroga ngo byivange cyo ni bivange da. Subu ntibyivanzera. Dopfa kandi kirampamagaye si. Nibiki mugeze hehe mube murazenguruka ndabahamagara hari ibyo ndimo ubwo muzenguruko gwanyu ntacyo mugubarira amafaranga ndagabaha. Okay mukoresha amahoni neza kanze ngende ndahera kuri rompu ngere kuri bariyeri ndagarukira muri feruje nta dodani nimwe yo mwugumuji ntarageraho hantu hose ndahacanga cyane cyamanze muri za gare si numve ko isukari ikoze ibi ni ibiki Seka na amajani gari kunuka gutya. Mungu wangu. Amajani ni bwoko ki? Cyo ngaho rero mandwa za data.
oya da oya nese majani nese naba naraguza gatarigo have nsaga nabwarama bikira Mariya wo mwijuru nese ko hari himbeba chore utambwira ngo uno umutego w'imbeba ngaho rero mandwa za data suko abantu bapfaga n'umutego w'imbeba ariko nanje nzakubigura sinababwiye ibyaribyo ubu nari mpfuye neza n'umutego w'imbeba ako nanje nkibaza amajani ko mbonaga abandi barapfundura hambere bagahita bashiramo ndi gusangamo ibipapuro nkasangamo ibindi byumba ntureba sa n'umutego w'imbeba ndibutse ewe data wewe nusu ibi mbyita ubukire mbyita ubunyamugi cyangwa n'ubuswa cungaho rero ngo abantu barabaroga ubu sinari niroze wasanga ndagwengeye abaturanyi bakajanwa mu kato kubera iki kutamenya genda bijura bizaye ubunyacaro buracakuri ariko rero ibintu byose byicwaga no kutabaza impamvu ya Mungu nico kibyicaga ubu nk'ubu ngubu koko nari ngiye kuguhohomera ubu koko ubu n'amajani akubona amajani gabaga ganganuko genda bijura nta kigenda canje ukangisha abantu ngo ndagenda ku mapikipiki 5-6 mu bwonko hakirimo analoge maze rero namwe mwabantu mwe ndagira ngo mbabwize ukuri ibi biba biri kumbaho nawe byakubaho ico dusabwa niki tuje turasobanuza tumenye ibyo tugiye gukora ibyari byo ejo tutazaja no mu bizatwica kandi ari twebwe ba nyirabayazana nese nk'ubu wambwira ngo sinje wari wiyishe ni mpamvu nje wari wikinduye kubera iki kutasobanuza ngo nimba ngiye no guhaha ikintu mbaze ntigaranti y'iki kintu ni iyihe ese cyitwa ngo iki nubwo mbonye kimanitse muri butike tutazapfa kunywa cyangwa ngo turye tukarya n'ibizadukindura sibyo nshuti zanje twese tusobanukirwe bityo ubujiji buzashira nari mpfuye kandi ndigererwa mwakundaga